mwese wowe washikuriye video yanjye nitwa Mapendo Rose nkuko bisanzwe channel yanjye nda Rose Care nkaba ngushishikariza ko wakora kuri subscribe ugakora share ugakora like ugakora comment byashimisha cyane kashimira n'abantu bose bamwirikirana muri abantu beza ndabakunda uyu munsi rero ndashaka tuvugane ku muti ibintu byinshi kandi bibafitiye umumaro ndabizi ko muzakora comment mushimiye sibyo uyu munsi hari umuti mwiza ngiye kubaha kandi buri muntu ahava akagera yawubona ntabwo yambwira ngo ntabwo yawubona sibyo bo ngiye kuvuga abantu bafite ibibazo runaka sibyo wowe ufite ikibazo cyo kutabona akazi ngiye kuguha umuti sibyo wowe ufite ikibazo yenda kimanza waba ufite urubanza ukaba utagira gute umuntu akagutsinda kandi ufite ukuri wowe ufite ikibazo cyo kubura akazi ukaba warangije nani secondaire ukaba warangije university ukagumiraho ntubona akazi wajya kudepoza bikanga wenda ufite umuti wowe ufite ikibazo cyo kuba yenda waba ufite imanza ufitanye ikibazo n'umuntu ufite ukuri ariko uri kukuvuga ati reka ntabwo biri kumvikana nawe ngo ufitiye umuti wowe ufite yenda uwo musore ukeneye kujya gusaba umugeni ukeneye gutereta ariko wibikora mu buryo bubi uwo musore ndaza kukubwira ugomba kugendera kuri kondisiyo yanjye nubikora nabi bibi sibyo wowe umusore ukeneye umugeni ukabona harimo intambara mu miryango iki cyangwa yenda ukaba uri gupagana n'umukobwa ibintu mu kanya gahinduka wowe umusore ngo ufite umuti sibyo noneho rero ngiye kukubwira umuti wowe ufite ibi bibazo ngiye kuvuga bikurikira ukurikize ibi ngiye kuvuga gendera ku byo mvuga ukurikize etape par etape kandi wihangane urangize video sibyo umuti rero ngiye kuguha ni umuti umeze gute par exemple wowe ufite ikibazo urajya kudepoza si uko uri umuswa ego ntabwo uri umuswa uri umuhanga ufite ubwenge wajya kudepoza wavuga uyu muntu uko ari kuvuga nabi bagahita bagukura muri lisite ntumenye ngo byagenze gute ukadepoza inshuro nyinshi bikanga iyi si ituyemo abagome inshuti yanjye ushobora kwicara ukavuga ati ni isaha itaragera ni igihe kitaragera hari umuntu ukuri inyuma ati uretse ayo mashuri wize unyirataho kandi ukahita wamwirataho gute ntabwo uzankirana ngo ubone akazi ngo ujye utambuka ngo ugiye ku kazi oya ntabwo bibaho ibyo iyo misiyo nzayica vuba vuba sibyo ugasanga umuntu yangirije ubuzima bwawe warize uri mu buzima bubi uri muri sitarago cyangwa nimba ari ababyeyi bawe bari kukwigisha biziritse umukandara mu nda kugira ngo uzavemo umugabo kugira ngo uzavemo umugore mwiza ufite responsabilite ufite icyo gukora sibyo ariko ya mashuri akagupfira ubusa si uko utari umunyabwenge si uko utazi ibyo gukora oke uyu munsi ngiye kuguha umuti yenda washobora kuba waragutayeho ibintu wajya mu kazi ujya gusaba akazi yenda ntibazanaguhamagare kuri lisite y'abakora egisame ntacyo bakuzijije mutanavuganye batanamenye ubumenyi ufite uko bungana sibyo cyangwa wajya no muri interview ukabona uratsinzwe kandi abo mwari muri kumwe uri kubibona ko wabarushije ubwenge warushije n'amanota ariko ugasanga wowe bagukuyemo buri gihe ninde wabuze akazi ni wowe oh no ugomba kukabona sibyo byose ukabikora ufite kwizera ufite gusenga sibyo byose bihira abakunda imana siko bimeze kunda imana uyizere byose biza bikurikira imana ubu umugome wowe utangira gutekereza ngo runaka se kubera iki ankiranye oya ntugire ubugome ntugire ishyari ibyo ni byo imana yishimira noneho
undi ufite ikindi kibazo cya kabiri ugasanga ufitanye ikibazo n'umuntu ufite ukuri pe urakuvuga ntago kuri kumvikana abantu kuri isa benshi bamenyirihiye kuba baburana amahugu akagenda agashwana n'umuntu iwe aba yabipanze agatangira kuburana amahugu akakuburanisha amahugu kandi uyu muti ntagara uwo abantu baburana amahugu siteple wowe unyumva nimba wumva ko uyu muti uzawukoresha ujya guhubuza abandi bitari byawe mbabarira ntuzabikora sibyo ntagari byiza nubwo wabikora bizagira iherezo kuko hari umunsi Imana izakubaza ati ibi bintu wakoze ujya guhubuza wari ufite ukuri mujye mwubaha Imana yenda nubwo watekereza kabiri basi ujye utekereza uti ibi bintu ngiye gukora ku mutima nama wanjye umbwira ko atari byo nabiretse sibyo ko atari ukuri ndi kurenganya mugenzi wanjye nabiretse ujye ugira umutima nama ukubwira gutyo uwo muti ndawugu ugasanga umuntu agiye mu manza ajyanye imiti yego ajyanye imiti wowe ufite ukuri uri kuvuga ukuri ntabwo bari gukumva kubera iki yamaze kuguhumanya iwe afite icyo afite ari kuvuga ibyo binyoma bakavuga ari kuzika aribyo ukumva urubanza uko ari urwiteze ruhinduye isura bose batangiye kumuvugira kandi nta kuri wanatekereza se nk'ubu bari kumuvugira bashingiye kucyo kabibura eh aba yakuziye aba yaje afite ubuzi uri kumva noneho rero wowe ngiye kuguhereza nawe icyo bitwaza ugasenga ariko koresha ibintu nawe Imana yaguhaye gatware nawe wirwane sibyo noneho rero icyo ni kimwe okay undi muntu ufite ikibazo cya gatatu ugasanga umusore akeneye gushaka umukobwa sibyo agiye guhurongora umukobwa ariko akaba harimo intambara mu miryango ntimubizi uko rubimera iwabo n'umukobwa bakavuga ah yimaye bobo ntago twayishingira umukobwa wacu ah bimeze gutyo ho ugasanga intambara zirabaye rimwe na rimwe ugasanga hashemo ibintu by'amoko ah uyu nguyu ntago twamushingira ubwo ko nitwabashingira ake ibyo ngibyo nibyo bibayeho sibyo ugasanga abantu babiri barikundaniye ariko imiryango iraje byivanzemo ugasanga kugira ngo uzabone ubukwe bwawe buryoshye bucyo butashikwe n'imiryango yose inezerewe bikaba ikibazo ego wowe ngufitiye umuti ugasanga umusore cyangwa umusore ugasanga harimo ibibazo hagati yawe n'umukobwa none mwashwanye ejo iki okay ngewe ugiye kuguha umuti w'umusore ariko muri kondisiyo weho kuwukoresha ku muntu udafitiye gahunda yo kurongora ego bikoreshe ku muntu ufitiye gahunda yo kurongora nubikoresha ku muntu udafitiye gahunda yo kurongora Imana izabikubaze kuko uzamutesha umutwe nta nubwo yabona uburyo yazashaka n'undi kugira ngo ashire mind hamwe yuba ku rugo azahora gutekereza rero wewe gukora ubwo bugome wewe bikore ubikorera ukunda uvuga uti ibi bintu ndabikoze uyu muntu ndamukunda mu prefera nk'umugore wanjye sibyo uri gushaka kuvuga uti yende ibibazo mbona mu miryango bihari cyangwa iki hagati yanjye nawe birangire dukore foye nziza sibyo niyo mpamvu ngiye kuguha umuti wowe umusore itonde ibintu byo byose akicara ati sasa ibi ni shapata dawa kabisa ule fiye ndamwitikisha oya bikore muri kondisiyo nziza ngiye kukubwira bikore ufite conscience nimba nta gahunda ufitiye umwana w'abandi wowe kujya kumukoreraho ubufindo bw'amafuti mureke agende ubwe buzima keretse wa ubona yuko ukeneye ko azakubera mama wawe abana bawe muzarangizanya ubuzima muri kumwe urukumva ubikora ariko nubikora mu yindi sense ntavuze uzaba uri gukora amakosa no uwo muti rero ntagiye kure uwo muti urabona hano uyu muti ureba ibi byatsi mbo mwanyihanganira ikinyarwanda cyanjye ni gike ntabwo mbizi kuri urabibwa mu kinyarwanda mbo njyewe mbizi mu giswahili njyewe nkita ngo amababi y'ibisusa igisusa aya mababi barayarya sinzi nimba nawe uyarya ariko njyewe ndabiteka nkabirya
Okay, geraho geraho ni ama pumpkins ikintu nayivuga kinyarwanda geraho ibihaza muri kuyireba ibihaza heraho bihaza mukabirya ariko biba biri mu bwoko bubiri sibyo habaho bya bihaza binini bingana gutya bigira ibibabi byabyo binini rukubibona ariko bitandukanye n'utu dutoya sizukuno wabyita mu kinyarwanda tuno dutoya ariko nawe uri kutubona tuno dutoya imboga zazo ziraribwa ako biriya binini ntago mbizi ko ibyatsi byabo biribwa ibibabi by'utu dutoya biraribwa bigira n'uduhaza tugufiya tutubumbye gutya ntago igigira ibyihaza kikirambuye gutya nka bya bihaza binini hoya igira twa duhaza tumeze gutya ntago mbizi ukuntu wabyita mu kinyarwanda sibyo rero unani kino runo rubuto ni umuti n'abarozi barabikoresha bajya kwangiza abantu babica wowe rero ngiye kukubwira ku uyu muti mu buryo bwo kuvura mu buryo bwo kwikuraho ibyo aba bagutaye ugasanga umuntu wabuze akazi uri gupfa ubusa wabaye zero vi yawe yabaye zero ubuzima bwawe bwabaye ntacyo buri cyo ntacyo busobanuye kandi warabuprepaye warabuteguye n'ababyeyi bakaba gutegura ukiri muto ako finaloma bikarangira uri rien ntacyo uri cyo sibyo koresha siko bimeze uyu muti rero ngiye kukubwira uburyo ugomba kuwukoreshamo sibyo nkurikirane ntukore ikosa kuko uyu muti uravura uranangiza uranica siko bimeze siturya bino byatsi ariko niyo mpamvu nakubwiye ibyica abantu mwirirwana nabyo ibibakiza mwirirwana nabyo ubana nabyo mu nzu ukabinyuraho ibyatsi biki nuko isiremye ni nuko nguko Imana yabiremye rero wowe ibande kubigufitiye umumaro wowe kwibanda kubya kwica abantu wowe kwibanda kubya kwagiza ubuzima bw'abantu hoya rero kino runo rubuto sibyo iyo rurukomera ruramera rukagera kure rukazana inyungu rukazana no mababi tukayarya gira igisusa kiryoshye kiramyoha sibyo ubiza arabizi okay nonore ngiye kukubwira umuti aho uzawuvana urabona kino rino nani aho umuzi waho aho gituruka nyine kimera sibyo igitsinsi cyaho aho kiri ya mizi imanuka hasi fata iyo mizi ntabwo ari ngombwa kukirandura cyose ushobora no gucukura gutya ugaca imizi uyanduka ukagisigira imizi ibiri izatuma igihereza ubuzima kigakomeza kikabaho kubw'inyungu z'ibidutunga abashaka icyo gisusa bakakibona abashaka izo ibyo bihaza bakabibona sibyo ntabwo ari ngombwa ko wangiza ngo kubera ko ari umuti reka ndandure no sibyo cukura urebe ya mizi urebe imizi gutya iri ku ruhande yenda ntiwangize kura ibifite imizi myinshi kuramo imizi yenda nk'ine cyangwa itanu cyangwa itatu ni umuti noneho ya mizi uvanye mu butaka yenda uyifate uyoze nurangiza kuyoza uyisekure uhure kabisa yorohe wanike ku zuba wongere kandi ukureho usekure kugeza igihe ya mizi iri buhindukemo agafu sibyo iri buhindukemo agafu kanoze noneho rero ako gafu ikintu ni bugakoresha fata ka gafu par example ugiye kujya gusaba akazi ugiye kujya gukora interview sibyo ibizami by'akazi fata ka gafu gakeye ntabwo umuti ugirwa byinshi fata ka gafu gakeye shira mu mazi ya mazi ubanze kwanza amazi y'umuti ntabwo yavanga n'isabune fata ya mazi nimba ari 2 litre uyashyire hariya fata amazi asanzwe woge nurangiza koga ufate sasa y'amazi uyiyuhagire uhere mu mutwe usukemo woge wese sibyo woge uvuge ibyo ushaka ngiye kujya ku kazi mana ntabara unkureho ibibi n'igisa nacyo unkundisha abo ngiye guhura nabo amagambo yanjye bayumve bayaha agaciro ibikiri uvuge ibyo ushaka byose kuko nawe undi wagiye kukuroga yaravuze ururimi ni rwiza ni narubi rurarema
uranica kuko ni rwo ruyoboye buri kimwe rwo ruyoboye isi kuko abantu babayeho batavuga yawe ibaze byagenda gute nawe rero ibyo ushaka bivuge bivuge ufite ukwizera imbere yawe n'Imana ntabwo uri gupfumura ntabwo uri kugambira kwica umuntu uri kwiyoza uri muri kuraho imyaka uri muri uri kwiyoza uri kwikuraho ibibi bikuriho nta cyakirimo na kimwe kuko urabona na kera ibi by'abazungu bitaraza ngo bazane imiti bazane ibiki abantu bivuzaga ibyatsi ibi byatsi n'abazungu nibyo bakoresha bikavamo ibinini tunywa yego ibintu byose ni umutwe ikintu cy'ambere gusa gushikariza ntukagambirire gukora ikibi baho mu mutima wa wumva ko nta kibugambira ibyo ni by'Imana yishimira umutima nk'uwo ni Imana yishimira wowe kubaho uri umunyeshyari wowe kubaho uri umwicanyi ushobora kutica umuntu musogota ariko umuntu yatambuka uyu muntu kuki agenda icyamagapfa cya mu minota umunota umwe ukaba umutekereje ubuzima bwose ukaburangiza ukamwica iyo umfite umutima nk'uwo rero iyo ubonye uburozi urica sibyo niyo mpamvu jyewe ngiye kukubwira sayidi nziza ya kira giti uburyo kivuramo abo bandi rero bategereje ngo ndavuga sayidi mbi uburyo kicamo hoya ntabwo mbivuga urumva noneho rero uburyo uzabikoresha sibyo fata ya mazi uyoge nurangiza koga genda iyo urangije koga umuti ntabwo uhita wihanagura reka ya mazi akunye ukumva nimba hari akazuba mu gitondo ni mu gitondo akazuba ka mu gitondo nako ni umuti uragenda ugahagarara aho izuba rituruka ka kazuba kakakumishirizaho wa muti ku mubiri uranyumva warangiza fata kandi gafuga cyeya ugashire mu mavuta ugiye kwisiga wisige umubiri wose uvuga uti mana ngiye kujya gukora exam ngendane nawe ibyo bantayeho bikurwe mu izina rya Yesu mbona kazi nkore ikizamini neza ntategwa mvuge ntategwa kandi n'abanyumva bumve ko ibyo ndi kuvuga bifite umumaro mana nkeneye akazi nkura mu bushomeri umudayimoni w'ubushomeri ndamwanze mu izina rya Yesu mana ndengera nurangiza fata inzira ugende ariko ujyana kandi gakeya nugera ku kazi nugera aho mugiye kugira ugashyire mu kazi kuko ari migakeya gake cyane gutya gake noneho rero ugende uvuge nutabona akazi uzahita ubona akazi kuko ibyo uzaba uri kuvuga bazaba bari kubyumva neza kurenza uko wari kuza uri kuvuga uhumanye baraguhumanya uri kuvuga ndavuga tuyu muntu bamuhaye n'akazi sinzi ibintu yakora hanga yakwangiza ibintu byinshi bagatangira kukubarira ibintu biri negatife gusa ibiri positive uri kuvuga ntabwo niba byumve nshuti yanjye abantu bangiza abandi ni ibintu bitagaragarira amaso biri abstrait ariko ni kwisiremye ni k'abantu baremetsemo umuntu aragenda akangiza undi ubuzima bukagenda bukaba zero akaguhagarika ubuzima agahagarika amaraso yawe inyenyeri yawe ikagenda ikaba zero ikazima wakora kuri iki bikanga wafata iki bikanga wajya gushaka akazi bikanga wacuruza bigahomba ugasanga uhora namaganya n'indurira ni wowe ninde uganya kandi ni ukuvuga ngo nimba ubuzima bwawe bumeze gutyo n'abagukomokaho nuko bizamera kuko ntabwo uzavuga ngo uri mu murongo njya kuzimu ngo abana bawe bajye mu murongo ujya mu ijuru hoya abana bakura muri ritimu umubyeyi afite ni gake y'umwana ava muri ritime umubyeyi afite akore nini n'iki bitangaza ni ukuvuga ngo buri muntu atangazwa n'uburyo uwo mwana avuye mu muryango w'abakene akahita aba umukire atabikuye ku babyeyi abyikuyeho wenyine aba ari gutangaza sibyo noneho genda ukore exame urabona akazi ndi kubikubwira wifata amblage bikore nk'uko mbikubwiye wowe gutangira kwibaza ese oya tega amatwi ushake usubire mu ino video yanjye ubyumve neza ubikuru ubyumve neza genda ukore exame urahita ubona akazi kandi uzashimira ndabizi
none wowe ufite ikibazo cy'umuntu uri kwambura ibyawe imanza zidashira ba bantu bahuguza nubwo afite iriye miti ariko uyu muti ndi kukubwira ni uwa mbere urakora 95% ku ijana uranyumva ufate ukoreshe kwa kundi nakubwiye woje ugire gute wisige okay ugende ushira akantu gake mu kawa wewe kugenda mu nzira ukuvugana n'abantu oya ba concentrer nibyugiye nimba ari urubanza ugende ubone ibyo ibyo uvuga byose barabyumva kandi barabyemera sibyo ubone ibintu byawe byari biri kugenda gutya gauche à droite bigiye ku murongo uranyumva ariko ntubikora uri kuri mangaza uwa wigize umwambuzi ku ngufu escro nta no guri escro janti uri escro mesha kuko uri gushaka kwambura umuntu ibintu bitari byawe kandi ubizi neza katari byawe ntago ari byiza mujye mugira conscience ba travail nimba ushaka gukora ibintu by'amahugu s'il te plaît ntago ari byiza sizi nimba abantu bagira conscience zimeze iki ariko ntago ziba zimeze iki kuko ufite conscience ikubwira ati reka ibi bintu uyohwe kujya guhuguza abantu bose babana mu mahoro sibyo none wowe umusore wowe musore ufite ikibazo cy'imiryango itakwemera wasohoka ukwe batakwemera iki okay genda ukoreshe cyangwa umukobwa wumva iwawe n'umugabo batakwemera ibiki ntambara za buri munsi kandi mwikundaniye genda ukoreshe kwa kunena kubyiye hanyuma umusore azakugeza iwabo gutya bavuga ati wa mukobwa buryo twamuziza gusa uziko te neza uziko ari mwiza uziko avuga neza ah hano mukobwa uyu niwe mukazana dukuye kutunga hano mu rugo bose bazakuvuga imyato bose bagushimagize vuga ati kabisa nimba uri umusore n'umukobwa atangiye kuvuga ariko se ubundi ibi bintu nabifama ndi mu bicyungu iwabo bari kukwanga bari kumukwangisha ibiki ariko umaze gukora kwa kundi nakubwiye umukobwa atangira kuvuga ariko uziko uyu mugabo ari wunkwiye uyu niwe mugabo ahubwo aruta abagabo bose nabashije kubona kuri iyi si aruta abagabo bose uyu niwe mugabo pe ahubwo ntashatse uyu mugabo nahombesha nta kintu urabasigaranye none iwabo n'umukobwa na upfa kwagera uri umusore akavuga ati uyu niwe mukwe pe ni duhomba uyu mukwe uyu mwana w'umukobwa arabaho abuze umugabo akoka bimwe by'amoko bari bari kuvuga ntabyo bongera kubona bimwe bavugaga aka kagabo kawe ni agakene nta mafaranga bafite nibyo bintu bibera mu miryango ugasanga ntibabura ibintu basiga umuntu ibyashya basiga umuntu nibyo bibura ibyo byose bitarirangira wowe ukoreshe akope nakubwiye sibyo uzashimira ndabizi wewe ufite ibibazo mu kazi nayo nibagiye wowe ufite ibibazo mu kazi wajya mu kazi ngaho uruguhangana na bosi wawe ngaho koresha ya kopi kazi utatumika kazi ubikora ariko uri kwikoreshwa amanyanga mu kazi kujya hari igihe umuntu ahura n'ibibazo ukabona si wowe biturutseho ukabona abantu bari kukugenda ukabona bosi bari kukugenda iriki koresha iriya kopi buriya baba bagutaho ibintu hari n'igihe bagutaho ibintu ugasanga bosi wawe atangiye kubona wakoraga neza ariko kubona akazi ari kukica ugakora ibyiza akabibona ze sasa uyu rwanda tumikane mumufukuze mumwirukane uyu muntu simushaka gutyo ugasanga ubaye harassment mu kazi ariko koresha yako tatulia mukicwa tatumika kazi mzuri civil apara byo kugenda ngo unasenga ariko yewe nsenga imana nkunda imana nubwo ndi kubabwira gutya ibi ni nk'uko wagenda kwa muganga ngo ndarwaye bakaguha imiti ukayinywa iriya miti ituruka mu byatsi ibi byatsi musuzugura munyuraho niyo mpamvu nanjye ndi kukubwira ibi kugira ngo bigufashe ntabwo imana izajya kukubaza ngo kubera iki ngo wakoze ibi ngo nta kibi kirimo ntabwo wishe umuntu nta bikore ufuga ndashaka kwivura mana kandi usenge n'imana yabajije Aburahamu ufite iki na ufite iki imana ufite iki imana ihereho Aburahamu yarambwiye imana mfite inkoni mu ntoki iyo nkoni imana yikoreraho nawe ujye wereka imana ibyo ufite sibyo kandi njye numva ntacyo bitwaye ntuziyice ntuzajye kwangiza abantu
oya iyo mico mibi uje ukora ibintu byiza apara ibyo kujya kwangiza abandi sibyo urakoze rero wumvishije inama zanjye Imana iguhe umugisha.